wari wamutumye ni mukuru wa Chong Mao uretse ko bo batabizi kaza tusena nuri ya mwana we wamufasha iki noneho kugira ngo agire kano kugumya hoterwa atura mwana nawe namufasha ngamwigisha imirwane ati se none abasabye zose abyishimira imirwane kugira ngo yo neza kugira ngo izi wabo nazo zibizanye nyinzi koresha katwa de mingjian da hui de tou chou bityo na namukatsinze mu nama y'abarwanyi b'inkota zhenge wulin